bavandimwe, reka tubashimire cyane, ariko mbere na mbere dushima Imana ko iduhaye umwanya kugira ngo twige ijambo ryayo. Ni amahirwe akomeye, ni amahirwe atangaje Imana yongeye kuduha, reka tuyashimire Imana. Mbere yuko tujya mbere mu cyigisho, reka tubanze dusenge. Data wa twese, mwa Imana ikomeye, turagushimira bw'icyubahiro. Tugushimiye ko wongeye kuduha umwanya wo kwiga ijambo ryawe. Turagusabye ngo uzubane natwe, kandi tugushimiye ko wifuza kubana natwe kuruta uko tubyifuza. Wumvikanisha ibintu byose neza. Mwuka wera tuyobore mu izina rya Yesu. Amen. Namahirwe atangaje nuko nari maze kubivuga, Imana ibiduhaye kugira ngo twige ijambo ryayo, kandi tukuriye kuyakoresha neza mu gihe tukiyafite, kuko ibyanditswe byarabivuga ko igihe kizagera bukira, ko muri iki gihe dukwiye kugenda kuko ari igihe hakiri ku manywa, n'igihe tugifite umucyo. Hari igihe umucyo utazaba ukiriho, rero igihe cy'amanywa nicyo gihe abantu bakora ibishobora kubagirira akamaro muri ubu buzima. Ni nako igihe dufite amahirwe yo kwiga ijambo ry'Imana ari igihe cy'umucyo, kandi aricyo gihe cyonyine rukumbi dushobora gukora, cyangwa se aricyo gihe rukumbi dushobora kwifashisha amahirwe Imana yaduhaye twiga ijambo ry'Imana, dusenga kandi dukora umurimo wayo kugira ngo tubashe kwitegura ubwacu kandi twiteguze na bene data. Tugiye kwigana icyigisho, n'ibyigisho bizaba bitandukanye bifite umutwe uvuga ngo insiriri y'intambara uhereye kera, ariko byerekeza ku rugamba rukomeye, ku gitero gikomeye cyabwabwe ku mategeko. Kugaba igitero ku mategeko y'Imana nibyo byabaye insiriri y'intambara uhereye kera kose, kandi iyo ntambara ni igomba no gusoza, kuko ijambo ry'Imana ritwereka urugamba rukomeye, ikiyoka kirwanya ubwoko bwasigaye mu gihe giruka, ko ari abafite kwizera Yesu ndetse n'amategeko y'Imana. Ni ibintu bibiri. Birumvikana ko ibyanditswe byera ngo ni abasigaye, kandi no ikiyoka kirwanya uheruka mu mateka y'isi mu ntambara y'iby'umwuka. Bagomba kuba bafite amategeko y'Imana ndetse no guhamya kwa Yesu, kandi iyo niyo mpamvu ikomeye Satani abibasira. Ikintu gikomeye ntabwo abantu bafite kwizera Yesu gusa, kuko baramutse bafite kwizera Yesu gusa byonyine ntabwo baba ubutumwa buhagije. Nta nubwo bafite amategeko y'Imana gusa, kuko amategeko ntabwo akiza yabaho, ahubwo bafite kwizera Yesu, ikindi bakagira n'amategeko y'Imana. Ibyo bigatuma bagira ubutumwa bw'umwuzuro bubasha kubakiza no kugobotora bagenzi babo mu bubata bwa Satani, binyuze mu kumenyesha abantu ukuri, kandi ukuri kubatura abanyabyaha. Ibyo rero bituma Satani yibasira abantu ko bafite ubutumwa bwuzuye. Nyamara igitangaje muri iki gihe, Satani yamaze guhaharika abantu, kuko yabahaye ubutumwa butuzuye, aho abantu benshi muri iki gihe, abanyamadini, abitwa ko ari abayobozi b'iby'iyobokamana, batsimbaraye ku ruhande rwa Yesu gusa, Yesu mwiza, Yesu ukunda abantu, nyamara bakirengagiza umugabane ukomeye w'amategeko y'Imana. Bakirengagiza ko amategeko ari imico ya Kristo, bityo ko udashobora kuvuga Yesu ngo usige imico ye. Ibyo rero tugomba kubyitaho neza cyane. Niyo mpamvu tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo insiriri y'intambara uhereye kera kose, igitero gikomeye ku mategeko y'Imana, ariko Imana izatsinda. Imana ishimwe cyane. Icyigisho, ingingo y'umunsi cyako twigana ni ingingo ivuga ngo amategeko yahozeho. Amategeko y'Imana yahozeho. Iyo dusomye mu Kuva igice cya 25 umurongo wa 8 ndetse n'uwa 9, tuhasoma amagambo akomeye. Kuva igice cya 25 umurongo wa 8 n'uwa 9 haranditse ngo, kandi bandemera ubuturo bwera nure hagati muri bo, muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose, icyitegererezo cy'ubuturo n'ibintu byacyo byose. Niko Imana ivuga. Bandemera ubuturo bwera nure hagati muri bo. Ikintu gikomeye, ubu buturo nk'uko ijambo ry'Imana ni icyifuzo cy'Imana iteka ryose. Imana nubwo ubuturo bwera akamaro bugafitiye cyane abantu, ariko icyifuzo cyo kuburema cyakomotse ku Mana. Bivuze ko burya ibintu byose bifitiye abantu akamaro bishobora kubatura mu cyaha kandi bikabahisha ubugingo, iteka bikomoka mu bitekerezo by'Imana, nubwo abo bifitiye akamaro cyane ari abantu. Niyo mpamvu igitekerezo cy'ubuturo bwera buri mu inama y'agakiza yigisha abatuye isi uburyo bashobora kugera ku mukiro w'iteka ryose, ndetse bakabona ubugingo buhoraho, nubwo twabana ari twe bifitiye akamaro cyane, ariko byakomotse mu bitekerezo by'Imana itikunda. Maze ibwira umuntu amagambo akomeye ngo, ntimuzabireme gusa, ahubwo muzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose, byose. Icyitegererezo cy'ubuturo ni icy'ibintu byabwo byose.
ntabwo ubuturo bwagombaga kuremwa gusa, ahubwo bwagombaga kuremwa hakurikijwe icyitegererezo cyatanzwe n'Imana. Ku murongo wa 40 w'icyo gice naho haranditse ngo ugira umwete wo kubirema ukurikiza icyitegererezo cyabyo werekeye kuri uyu musozi. Ndetse no ku murongo wa 30 w'igice cya 26 haranditse ngo uzashinga ubuturo buhwane n'icyitegererezo cyabwo werekeye kuri uyu musozi. Murumvikana ko Imana bivuze inshuro 3. Burya gatatu namwe muzi icyo bisobanuye, sibyo? Ni umubare ijuru ryagiye rikoresha. Mwamwe bibaze impamvu Imana bishimangiye inshuro 3. Imana yabwiye Mose ngo wirinde utubaka ukurikije imitekerereze yawe, utubaka ukurikije ibikurimo, wubaka ukurikije icyitegererezo weretswe n'Imana. Ni ikintu gikomeye ko abantu bose bagomba kubaka bakurikije icyitegererezo Imana yatanze. Ntabwo umuntu ahamagarirwa kubaka imico ye cyangwa kunyura mu nzira y'Iyobokamana akoresheje icyitegererezo cy'ibimurimo. Agomba gukurikiza icyitegererezo cyatanzwe n'ijuru. Inzira y'agakiza yatanzwe n'ijuru binyuze mu buturo bwera niyo nzira yonyine umunyabyaha ashobora kunyuramo agakira. Ntabwo agomba kwihimbiriye, agomba kunyura mu nzira yaciwe n'Imana, kandi Imana bishimangira inshuro 3 yihanangiriza Mose nyabuna witonde. Wirinde kubaka ukurikije ibikurimo, wirinde kubaka ukurikije kamere n'irari ryawe, ahubwo wubake ukurikije icyitegererezo natanze. Cyari icyitegererezo cyatanzwe n'iki? N'Imana yonyine. Iyo dusomye igice cya 25 umurongo wa 10 tubonamo uhere ku murongo wa 10 Imana itangira ivuga ibikoresho bitandukanye byari mu buturo bwera. Uhere ku murongo wa 10 haranditse ngo kandi bazabasa isanduku mu giti cyitwa umushita. Uyu munsi ndibanda ku isanduku, ntabwo ndi kwibanda ku bikoresho byose bigize ubuturo bwera. Ndibanda cyane ku isanduku. Kandi bazabasa isanduku mu giti cyitwa umushita, uburebure bwayo bw'umurambaro w'imikono 2 n'igice, ubugari bwayo we mukono 1 n'igice, uburebure bw'igihagararo we mukono 1 n'igice. Uzayagirizeho izahabu nziza imbere n'inyuma, uyigotesha umuguno w'izahabu. Iyo usomye ku murongo wayo Imana ikomeza kuvuga iby'izahabu, nako iby'isanduku yagombaga kuremwa kandi ikagoteshwa igasigwa izahabu imbere n'inyuma. Ariko iyo usomye ku murongo wa 21 haranditse ngo ushyire iyo ntebe y'ihongerero kuri ya sanduku, uyishyireho ibihamya nzaguha. Byumvikane ko iyo sanduku yari iremewe gushyirwamo iki? Ibihamya. Niyo mpamvu imirongo myinshi mu ijambo ry'Imana igaragaza nk'isanduku y'iki? Nk'isanduku y'ibihamya. Yari isanduku itararemwe gusa, ahubwo iremewe gushyiramo ibihamya by'iki? By'Imana. Reka dusome amagambo ari mu Kuva igice cya 40 turusheho kumva ibintu neza. Kuva igice cya 40. Turahera ku murongo waho wa mbere. Haranditse ngo Uwiteka abwira Mose ati ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere uzashinga ubuturo. Twabonye ko Imana yavuze ngo ushinge ubuturo bwera. Nanone ubu buturo biri bwita ihema ry'ibonaniro, ni ihema ry'ibonaniro. Reka tubisome muri umurongo uhere ku murongo wa mbere w'igice cya 40. Uwiteka abwira Mose ati ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere uzashinga ubuturo, nibwo hema ry'ibonaniro. Imana yongera kwita ubuturo ihema ry'ibonaniro. Ushyiremo isanduku y'ibihamya. Isanduku yitwa isanduku y'ibihamya kuko yaremewe cyangwa yakorewe gushyirwamo ibihamya. Niyo mpamvu hano yiswe isanduku y'ibihamya nk'uko twabisomye kuri uriya murongo wa 10 igice cya 25 ko ari isanduku kandi ko yaremewe gushyirwamo ibihamya by'Imana. Yari isanduku y'ibihamya. Ushyiramo isanduku y'ibihamya uyikingirishe wa mwenda. Winjizamo n'ameza. Imana ikomeza kuvuga n'ibindi bikoresho byose. Kandi iyo ugeze ku murongo Imana ivuga ameza ku murongo wa 4, winjizemo n'ameza ushyire ibyo kuyaterekwaho mu butereko bwabyo, winjize n'igitereko cy'amatabaza ukongeza amatabaza yacyo, kandi igicaniro cy'izahabu cyo koserezaho imibavu uzagishyira imbere y'iyo sanduku y'ibihamya, kandi uzakinga umwenda mu muryango w'ubwo buturo. Ushyigire igicaniro cyo koserezaho ibitambo imbere y'umuryango w'ubwo buturo, nibwo hema ry'ibonaniro. Nkuko tumaze kubisoma urumva ko ibyanditswe byari bigaragaje neza ibyabaga mu byumba bibiri ahera n'ahera cyane. Isanduku yabaga ahera cyane, ameza y'imitsima ndetse n'igitereko cy'amatabaza byombi byabaga mu cyumba cy'ahera. Kandi Imana isivuga ngo ku murongo wa 6 ushyire igicaniro cyo koserezaho ibitambo imbere y'umuryango w'ubwo buturo. Birumvikana ko ibyo bita byumvikana ko igicaniro cyo koserezaho ibitambo kitari kiri mu ihema nyirizo, n'ubwo cyari kiri mu rugo hanze.
niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ngo cyagombaga gushyirwa imbere y'ubuturo. Niyo mpamvu ubuturo bwera Mose abwerekwa yabweretswe mu buryo bugizwe n'imigabane itatu. Hari urugo, hari ahera ndetse n'ahera cyane. Kandi igicaniro ndetse ushyira igicaniro cyo kosereza bitambo imbere y'umuryango w'ubwo buturo. Cyari imbere y'umuryango w'ubwo buturo. Ubuturo buri kuvugwa hano. Noneho iyo tugeze aha haba ari kuvugwa ahera n'ahera cyane, kuko igicaniro cy'ibitambo cyari imbere y'ubwo buturo. Kugira ngo tujyanemo neza, nibwo hema ry'ibonaniro. Ushyira igikarabiro hagati y'ihema ry'ibonaniro n'icyo gicaniro ugisukeho amazi. Urumva ko n'igikarabiro nacyo gishyizwe hagati y'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro. Ugisukeho amazi, ushinga urugo rugota ubwo buturo, ikinga umwenda mu irembo ryabwo. Urumvikana ko urugo rwari rugose ubuturo, kandi ubuturo urugo rwari rugose bwahera n'ahera cyane. Igicaniro ndetse n'igikarabiro byombi byari mu rugo imbere y'ubuturo, imbere y'ahera n'ahera cyane, nk'uko uyu murongo bivuze. Ngira ngo murumvikana igicaniro ubwacyo nicyo cyashyirwagaho cyangwa cyatwikirwagaho ibitambo. Intama yicwaga yashyirwaga kuri icyo gicaniro. Gisobanura rero byerekezaga ku rupfu rwa Kristo ku musaraba i Karuvari. Kandi n'igikarabiro nacyo cyerekezaga ku mubatizo, kandi ibyo bintu bibiri byombi byabereye mu isi. Niyo mpamvu urugo rushushanya isi, kuko igitambo cya Kristo cyabereye mu isi n'umubatizo ubera mu isi. Niyo mpamvu urugo rushushanya isi, kuko urupfu rwa Kristo rwabereye mu isi, kandi igicaniro cyashyirwagaho ibitambo gishushanya umusaraba Kristo yapfiriyeho, kandi ibyo byabereye mu isi. Niyo mpamvu urugo rushushanya isi, maze ahera n'ahera cyane agashushanya ijuru, ashushanya ibyagombaga kubera mu ijuru, sibyo? Nk'uko ibyanditswe byera tubivuga. Rero uyu munsi ndibanda ku mugabane w'ahera cyane, ndibanda ku isanduku y'isezerano, niho ngiye kwibanda. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 8 umurongo waho wa 5, naho twongera kwabwirwa iby'irindi hema, nkuko tubisoma mu Baheburayo igice cya 8 umurongo waho wa 5. Reka tuhasome. Haranditse ngo, kandi umurimo abo bakora. Ibyanditswe byera biragaragaza umurimo w'abatambyi. Iyo dusomye uhereye ku gice cya mbere handitse ngo, reka wenda mbere ku murongo wa mbere, Abaheburayo igice cya 8 uhereye ku murongo wa mbere. Mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri, iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Ijambo ihema rirongera iragarutse, kandi ibyanditswe byera bigaragaje ko hari umutambyi ukorera muri iryo hema. N'ubundi tuzi neza ko nk'uko ibyanditswe byera bivuga, abatambyi bakoreraga mu ihema. Abatambyi bo ku isi bakoreraga muri iryo hema ry'ibonaniro, bashushanyaga Yesu Kristo, umutambyi mukuru wacu ukorera mu ihema ryo mu ijuru. Birumvikana ko ihema ryo mu isi cyari igishushanyo cy'ihema ryo mu ijuru rikorerwamo na Kristo, kuko ibyanditswe bigera ku murongo wa 2 yavuze ngo, ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri, iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Murumva aya magambo? Byumvikane ko ihema ry'ukuri ni iry'abantu batabambye, ryabambwe n'Umwami Imana. Byumvikane ko hari ihema rero ryabambwe n'abantu, nduvuga ngo ntago ari iry'ukuri, ahubwo ni igishushanyo cy'iry'ukuri, kuko tubisoma muri uyu murongo. Ubwo byumvikane ko ihema ryabambwe n'abantu ni igishushanyo cy'iry'ukuri. Niyo mpamvu iryabambwe n'abantu turibona ku isi, iryo Basareli naho buri yabo bacuriye ibikoresho, iryo Mose yubakishije. Dushingiye kuri uwo murongo rero, urumva ngo iry'ukuri rero ni iryo mu ijuru, iry'abantu ni igishushanyo cy'iry'ukuri. Dushingiye muri igice cya 8, niyo mpamvu ibyanditswe byera bivuga ngo, ni iry'abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Rero iri ry'ukuri ni ryo Kristo Yesu akoreramo nk'umutambyi, ngo tubisomye. Kandi tuhita tubona ibyanditswe byera bihita biduha ubusobanuro neza ku murongo wa 5. Kandi umurimo abo bakora abatambyi bo ku isi ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru, nk'uko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo, gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo werekeye kuri uwo musozi. Biratangaje cyane. Dushingiye kuri aya masomo, imirimo yakorerwaga mu buturo bwera ahera n'ahera cyane ishushanya ibyagombaga gukorerwa mu ijuru. Ni igishushanyo biri kubera mu ijuru, byari igishushanyo cy'ibyagombaga kubera mu ijuru.
ibi ngira ngo tubyumve neza muri ubwo buryo, kandi ko ijambo ry'Imana ribyigisha. Ndagira ngo rero twibaze amagambo akomeye cyane, tujye mu Byahishuwe. Mbese iri hema ni irihe? Tumaze kubona ibyanditswe byera biryita ihema, ariko dusubire mu gice cya 15 cy'Ibyahishuwe tugasoma ku murongo wa 5, hari ikindi kintu batubwira kuri iri hema, batwunguraho kuri iri hema. Twamaze kubona ko iri hema niryo ryari ririmo isanduku. Reka dusome igice cya 15 cy'Abaheburayo cy'Ibyahishuwe umurongo waho wa 5. Mwumve ku murongo wa 5. Hanyuma y'ibyo mbona urusengero rw'ihema ryo guhamya rwo mu ijuru rukinguwe. Uyu murongo ugaragaza ko urusengero rwo mu ijuru ari ryo hema rivugwa. Habyumvishe? Urusengero rwo mu ijuru ni ryo hema rivugwa mu ijambo ry'Imana. Kuko ibyanditswe byera byongera kwita urusengero, rero mbona urusengero rw'ihema ryo mu ijuru rukinguwe. Biratangaje cyane. Bivuga ko ibyanditswe byera bigaragaza neza ko ubuturo bwera bwo mu isi bwitwa ihema, kandi tumaze kubona mu Baheburayo ko ubuturo bwera bw'ukuri bwo mu ijuru nabwo bwitwa ihema. Mu Byahishuwe cya 15 twese ko iryo hema ari urusengero rw'Imana. Reka dusome mu gice cya 11 murahita mubyumva neza. Dusomye ku murongo wa 19. Urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rakingurwa, mu rusengero rwayo habonekamo isanduku y'isezerano ryayo. Biratangaje. None isanduku y'isezerano ry'Imana yari he mu isi? Yabonekaga mu ihema ry'ibonaniro ryo ku isi, none ibonetse mu rusengero rwo mu ijuru. Bisobanura ko rero ihema ryo mu isi cyangwa ubuturo bwera bwo mu isi bwubatswe n'abantu cyari igishushanyo cy'urusengero rwo mu ijuru. Ni igishushanyo cy'urusengero rwo mu ijuru. Biratangaje cyane. Ni igishushanyo cy'urusengero rwo mu ijuru, ndetse n'ikimenyimenyi muri urwo rusengero bonyemo isanduku y'isezerano ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Iyo twize ijambo ry'Imana tubona neza ko muri urwo rusengero rwo mu ijuru, iyo dusoma ibyanditswe byera tubona ko mu rusengero rwo mu ijuru hariho intebe y'Imana iri. Ibyo wenda sindi bubyinjiremo cyane, ariko iyo usomye neza mu Byahishuwe ugasoma mu gice cya 4 hombi ubibonamo. Urusengero rwo mu ijuru nk'uko ibyanditswe byarabitubwiye niryo hema ry'ukuri iry'iryo mu isi ryari bereye igishushanyo nk'uko tubibonye. Maze ngo mu rusengero rwo mu ijuru habaho n'imirabyo n'amajwi yo guhinda kw'inkuba n'igishyitsi n'urubura rwinshi. Ibi bintu byabayeho, mwibuke ko aribyo byabaye ku musozi wa Sinayi igihe Imana yatangazaga amategeko. Amajwi y'inkuba, imirabyo, igihe Imana yatangazaga amategeko yo ku musozi wa Sinayi, ibintu byarahabaye ndetse byateye Abisirayeli ubwoba, bituma babwira Mose bati Imana itongera kutubwira tugapfa, genda baruvugana nayo. Ibintu byombi menye ko ubushanya ubutabera bw'Imana, niyo mpamvu bishanya gutera ubwoba ku butabera bw'Imana, kuko Imana yigaragarije mu muriro, yigaragariza no mu mwijima nk'uko tubisoma kuri Sinayi. Yigaragarije mu muriro, yigaragaje mu mwijima. Ni ibintu bibiri, kuko umuriro niyo Imana izacishaho iteka ubuheruka ku banyabyaha banze kwihana. Kandi Yesu yaravuze ngo mu mwijima niho bazarira bakahekenyera iki? Amenyo. Ibyo byombi bishanya gucirwaho iteka. Iki cyari ikintu gikomeye kigomba guhora mu bitekerezo by'abantu ko kwica amategeko y'Imana bitera abantu gucirwaho iteka n'ubutabera bwayo. Niyo mpamvu Imana iterekanye mu ishusho nziza inezeza abantu bagaseka hoya, ahubwo yerekanye mu muriro no mu mwijima ngo abantu batinye Imana bamenye yuko hari ubutabera bw'Imana buhanye umunyabyaha wisha amategeko. Ndetse Imana yarishimye cyane iravuga ngo iyo Abisirayeli ku gutinya kuninya kwabo kwahoraga mu mitima yabo kugira ngo badakora icyaha. Ibyo ntibivuze kugenda tubabera iteka cyangwa twifutse mu maso kugira ngo dutinye Imana, si icyo bisobanuye. Ariko Imana yifuza ko igitinyiro cyayo uburyo ari Imana ikomeye kandi ari Imana y'ubutabera, itabera umunyabyaha wica amategeko. Ibyo byari bituye gutuma twitonda cyane, tugatinya, tukumvira Imana. Byanditswe byera biravuga ngo ubwiza bw'Imana ni umuriro ukongora. Ariko none tumenye ko ubwo bwiza bw'umuriro ukongora bubera ibyishimo n'umunezero umunyabyaha wihana by'ukuri. Niyo mpamvu ibyanditswe byera uko nari maze kubisoma, ibi bintu bitugaragariza neza ko isanduku y'isezerano ry'Imana yari iri mu rusengero rwo mu ijuru. None iyi sanduku y'isezerano ni iyihe? Twabonye mu byanditswe byera ngo isanduku y'ibihamya, ariko ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera bitwereka neza ko isanduku y'Imana nanone yitwaga isanduku y'isezerano. Ayo magambo wayasoma mu Kubara igice cya 10 uhere ku murongo wa 33. Reka tuyasome. Kubara igice cya 10 uhere ku murongo wa 33. Kubara igice cya 10 uhere ku murongo wa 33 hari amagambo haravuga ngo
barahaguruka bava ku musozi w'Uwiteka, bagenda urugendo rw'iminsi 3, isanduku y'isezerano ry'Uwiteka ibajya imbere, igenda urugendo rw'iminsi 3 ibashakira aho gusibira. Dushingiye kuri uyu murongo, isanduku y'Imana none mu byanditswe byera yari irimo amategeko y'Imana, yitwa isanduku y'isezerano. Bivuze ko isanduku y'isezerano wabonetse mu ijuru yari irimo amategeko y'Imana, ndetse iyo mu isi yari igishushanyo cy'iyo sanduku yo mu ijuru, kuko ibiri mu buturo bwera byose byari igishushanyo cy'ibyo mu ijuru. Ubwo rero birumvikana neza yuko isanduku mu ijuru habonetsemo isanduku y'isezerano, kandi no mu buturo bwera bwo mu isi harimo isanduku y'isezerano. Wakongera ukabisoma mu Kubara igice cya 14 umurongo wa 44, haranditse ngo, umurongo wa 44 mu Kubara igice cya 14 haranditse ngo, maze bo barabisuzugura, barazamuka ngo bajye mu mpinga y'umusozi, ariko isanduku y'isezerano ry'Uwiteka na Mose ntibava aho babambye amahema. Dushingiye kuri uyu murongo, isanduku none y'Imana yongera kwitwa isanduku y'isezerano. Wasoma no mu Gutegeka kwa 2, ni byiza yuko umurongo urushaho gusobanuka. Igice cya 10 ku murongo wa 8 yaranditse ngo, muri icyo gihe Uwiteka arobanurira umuryango wa Lewi kuremerwa isanduku y'isezerano ry'Uwiteka no guhagarikwa imbere y'Uwiteka, kumukorera no guhesha abantu umugisha mu izina rye, uko biri na bugingo n'ubu. Aya magambo yerekana neza yuko isanduku y'Imana nanone yari iri mu buturo bwera, iyo Abalewi baremerwaga, yitwa isanduku y'isezerano. None isanduku isezerano ry'Imana ni iki? Isezerano ry'Imana ni amategeko yayo, nkuko ibyanditswe byera bihishura. Ni amategeko yayo. Wabisoma mu Gutegeka kwa 2 igice cyaho cya 4. Reka tusome igice cyaho cya 4 umurongo wa 13, haranditse ngo, ku murongo wa 13, ababwira isezerano rye. Reka mene ku wa 12 nubwo bibyumvikane. Uwiteka arababwira ari hagati muri uwo muriro, mwumva ijwi rivuga amagambo, ariko nimwagira ishusho mureba, mwumva ijwi risa. Ababwira isezerano rye, abategeka kurisohoza. Niryo ya mategeko 10 ayandika ku bisate by'amabuye 2. Dushingiye kuri uyu murongo, isezerano ry'Uwiteka Imana yabwiye Abisirayeli gusohoza na amategeko y'Imana, kandi nibyo bihamya Imana yabwiye Mose gushyira mu isanduku y'Imana. Biranditse mu ijuru ko ibihamya biranditse mu ijambo ry'Imana ko ibihamya ari amategeko y'Imana. Ayo magambo akongera ukayasoma no mu Kuva igice cya 34 umurongo wa 28, naho handitse amagambo asa nkayo. Reka tuhasome naho igice cya 24 umurongo wa 28, haranditse ngo, Prito igice cya 34 umurongo wa 28, reka tuhasome, haranditse ngo, amara nayo n'Uwiteka iminsi 40 n'amajoro 40, atarya umutsima atanywa amazi. Uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano, niyo ya mategeko uko ari 10. Ni umurongo urumvikana neza, ngira ngo nta bindi wabisobanuraho. Amategeko y'Imana uko ari 10 niryo sezerano ry'Imana, kandi yabonetse mu rusengero rw'Imana. Iki ni igihamya nyakuri cy'uko amategeko y'Imana yahoze kera mu rusengero rw'Imana. Amategeko y'Imana yahozeho mu rusengero rw'Imana mu ijuru. Usasanga abantu benshi ko turi kwigisha ngo amategeko yahozeho, uzasanga abantu benshi batekereza ko amategeko y'Imana atangiye ku musozi Sinayi. Benshi bagatanga ibihamya berekana uriya murongo mu 20 cyo kuva ko Imana ariyo yatangiye amategeko. Ariko dushingiye kuri uyu murongo w'ibyanditswe byera, amategeko y'Imana yahoze mu rusengero rwo mu ijuru. Dusoma ikintu gikomeye cyane kiboneka mu ijambo ry'Imana. Iyo dusomye Abaroma igice cya 3 umurongo wa 20, hari ibintu dusoma. Ngira ngo iki ni igihamya cya mbere kigaragaza ko amategeko y'Imana yahoze mu ijuru werekera kose, yahoze mu isanduku yo mu ijuru. Ni kimenyimenye Imana yeretse Mose urusengero rwo mu ijuru, imwereka n'ibirurimo, iramubwira ngo wubake ukurikije ibi. Amategeko y'Imana yahoze mu ijuru, yahoze mu rusengero rwo mu ijuru. Iki ni igihamya kigaragaza ko yahozeho, nta hantu wabihakanira ko ijambo ry'Imana rabishura. Ntabwo yatangiye ku musozi Sinayi, ahubwo yahozeho iteka mu ijuru. Isezerano ry'Imana ryahozeho. Iyo dusomye mu Baroma, reka tujye mu Baroma, naho hari igihamya kindi kibigaragaza. Igice cya 3 umurongo wa 20 mu Baroma, reka tuhasome. Kuko imbere yayo ari nta muntu utsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ari yamenyekanisha icyaha. Amagambo akomeye cyane ngira ngo tuyumve. Ibi byanditswe byera bitubwira yuko nta muntu utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'iki n'amategeko, kuko amategeko yonyine ahishura icyaha, ni imico y'Imana, sibyo? Kandi iyo twipimye ku mico y'Imana nibwo tumenya ubunyantege nke bwacu. Ariko imico y'Imana nubwo ari myiza, ntabwo ubwayo yonyine yakiza umuntu, ahubwo umuntu akizwa n'igitambo cya Kristo.
sibyo? Kuko ibyanditswe byera bitubwira, kuko amategeko y'Imana ahishurira umuntu icyaha ariko ntashobora kumukiza icyaha. Ngira ngo icyo ni ikindi cyigisho, nubwo utagiye, ariko birumvikana neza. Termometere ipima umuriro mwinshi, ikerekana ko umuntu ashobora kuba arwaye malariya, ariko ntabwo yakiza umuntu malariya, ahubwo imwerekeza ku muganga. Niko n'amategeko yerekeza umuntu kuri Kristo Yesu. Nyamara termometere ni ingirakamaro cyane, nk'uko amategeko ari ingirakamaro, kuko ni imico y'Imana. Ahishura icyo Imana yanga ndetse n'icyo ikunda, ahishura ubushake bw'Imana ku biremwa byayo, kuko abwira ubushake bw'Imana, abwira ibiremwa by'Imana ngo icyo Imana ishaka ni iki kandi icyo idashaka ni iki. Hitamo icyo Imana ishaka kugira ngo uzabane nayo, cyangwa ucyange uzarimbuke. Kuko Imana iravuga ngo ntugasambane. Ubwo kandi impamvu Imana ibuzanya ni uko itabikunda. Muri kamere yayo yanga ubusambanyi, bishura imico y'Imana. Amategeko yishura imico y'Imana, ayishura iby'Imana yanga n'ibyikunda, sibyo? Yego. Nyamara umunyabyaha wacumuye, kugira ngo abashe kubarirwa ibyaha kandi ahabwe imbaraga y'Imana imubasha kumvira amategeko, bimusaba kwizera igitambo cya Kristo. Namo Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, Imana yatanze. Ngira ngo wenda ibyo ni ikindi cyigisho gikomeye, ariko ngira ngo wenda aho tubivuzeho gake. Iyo dusomye icyo nshaka kwibandaho n'umurongo uvuga ngo kuko amategeko yari yamenyekanisha icyaha. Nkasoma no ku murongo wa 15 w'igice cya 4 avuga ngo kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari nta gicumuro kihaba. Dushingiye kuri imirongo yombi irimo ibintu bikomeye cyane. Iyi mirongo tugiye kuyivanamo icyigisho gikomeye cy'uko amategeko yabayeho mbere y'uko icyaha kibaho. Birumvikana amategeko niyamenyekanisha icyaha. Iyo amategeko y'Imana ataza kubaho mu ijuru, ntabwo icyaha cyari kumenyekana. Mu ijuru icyaha cya Rusuferi cyahishuwe n'amategeko yari asanzwe ahari. Kuko icyaha ni ukwica amategeko, cyitwa icyaha kuko icyaha byanditswe byera bitubwira ko ukora icyaha abagomye, kandi ibyaha ari ukwica amategeko. Byumvikane yuko hatariho kwica amategeko yashyizweho, nta no gukora icyaha kwabaho. Niyo mpamvu nk'itegeko mu Rwanda rivuga ko gufata abana ku ngufu ari icyaha. Iramutse rikuweho, umuntu ajya afata umwana ku ngufu ntibyitwa icyaha, kuko nta tegeko ribihana rihari, sibyo? Yego, birumvikana. Icyaha rero cyitwa icyaha kuko hariho kwica amategeko yashyizweho. Niyo mpamvu ibyanditswe byaratubwira ngo aho amategeko atari nta cyaha kihaba, kuko icyaha ni ukwica amategeko. Birumvikana amategeko adahari, nibyo watekereza ko ari ibyaha n'ibyakwitwa ibyaha, kuko nta mategeko abigaragaza nk'ibyaha ariho. Ibyo birumvikana. No mu ijuru iyo hataza kuba amategeko, icyaha nikiba cyarahishuwe. Icyaha cya Rusuferi cyahishuwe n'amategeko yari mu ijuru. Byumvikane ko Rusuferi yishe amategeko y'Imana yahozeho mu ijuru uhereye kera kose, kandi ayo mategeko yatunze agatoki Rusuferi ahishura icyaha cye. Iki ni ikintu gikomeye cyane gishobora ko amategeko yahozeho mbere y'icyaha, kuko icyaha cya mbere cyabereye mu ijuru kandi cyahishuwe n'amategeko y'Imana yari mu ijuru. Kuko icyaha ni ukwica amategeko, bivuze ko Rusuferi yishe amategeko yahozeho mu ijuru. Niyo mpamvu uyu murongo ngo aho amategeko atari nta cyaha kihaba, bigaragaza ko icyaha cya Rusuferi kitari kwitwa icyaha iyo nta mategeko aza kuba mu ijuru, ariko yari kuba yaragomeye. Se nibyumvikana? Aya magambo ngira ngo arumvikana. Ibi rero byose bidushirira yuko amategeko yabayeho mbere y'icyaha, kuko niyo yahishura icyaha. Ibirumvikana neza. Niyo mpamvu ingingo ivuga ko amategeko y'Imana yavuyeho ni ibinyoma, kandi ijambo ry'Imana rayisenya. Nshuti muvandimwe, ndakugira ngo iyi ngingo yumve neza cyane. Amategeko y'Imana ahoraho, kandi niyo yabaye insiriri y'urugamba. Kurwanya amategeko y'Imana nibyo byatangije urugamba rwatangiriye mu ijuru, ndetse rukomereza mu isi igihe Satani yagorekaga ijambo ry'Imana, agatera Adamu na Eva kwigomeka ku Mana, bakica itegeko ryayo, itegeko bari bahawe n'Imana ribabuza kurya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha ikibi n'icyiza. Satani yabeshye Imana, kandi ibyo nibyo byavuyemo urugamba rukomeye na bugingo n'ubu. Iteka Satani arwanya amategeko y'Imana. Ndagira ngo mbabwire ko nibyo abantu babona bashobora kubona ko bikomoka ku zindi mpamvu kuri iyi si, biri guteza imivurungano n'intambara zikomeye n'urwikekwe mu isi, byombi kibyihishe inyuma ni urugamba rwo kurwanya amategeko y'Imana.
niyo nsiriri y'intambara uherekera kose, kandi nayo nsiriri y'intambara kugeza ku musozo wayo bw'izasozwa na Kristo agarutse. Intambara yatangire mu ijuru, itangira kwica amategeko y'Imana, kandi icyo ni nako intambara ikomeje. Satani aracyarwanyiriza amategeko y'Imana ku isi mu bantu Imana yahaye umurage w'isezerano ryayo ry'amategeko yayo kugira ngo barisigasire kandi barishurire abatuye isi. Nkuko tubisoma mu Byahishuriwe 12 usomye ku murongo wa 17 no 18, ikiyoka kiragenda ngo kirwanye abantu bitondera amategeko y'Imana. Ikiyoka kirwanya abantu bitondera amategeko y'Imana. Iyo dusomye muri Zaburi y'ijana na 11 umurongo wa 7 n'umurongo wa 8, twasoma amagambo hari akomeye turi kwerekeza ku musozo. Zaburi y'ijana na 11 umurongo wa 7 n'uwa 8 handitse amagambo akomeye, reka tuyasome. Zaburi y'ijana na 11 umurongo wa 7 n'uwa 8 haranditse ngo: imirimo y'intoki ze ni umurava no kutabera, amategeko ye yose arahamye, yakomerejwe guhama iteka ryose, yategekeshejwe umurava no gutunganya. Amategeko y'Imana yakomerejwe guhama iteka ryose, kuko amategeko ari imico y'Imana, kandi Imana ihoraho n'imico yayo ihoraho. Kuko amategeko ni indangagaciro z'Imana, kandi Imana ihoraho n'indangagaciro zayo zihoraho. Amategeko y'Imana yakomerejwe guhama iteka ryose. None ni abanyamadini bangahe bigisha ko amategeko y'Imana yavuyeho? Twabonye ko isezerano ry'Imana ari amategeko 10. Ni abanyamadini bangahe bigisha inyigisho zivuga ko amategeko 10 y'Imana yavuyeho? Mbese bashyigikirwa n'uwe murongo mu ijambo ry'Imana? Nta kintu n'iki na kimwe kibashyigikira. Amategeko y'Imana akomerejwe guhama iteka ryose. Kandi iyo dusomye Yohana igice cya 3, urwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 8 hari amagambo hari. Urwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 8 hari amagambo ahari akomeye, haranditse ngo: ukora ibyaha n'uwa Satani, kuko mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwana w'Imana yerekaniwe nibi ni ukugira ngo amare imirimo ya Satani. Kandi twabonye ko ukora ibyaha n'uwa Satani, kandi icyaha no kwica amategeko, kuko ibyanditswe byarabitubwira ngo ukora icyaha bagomye kandi cyane nibwo bugome. Urwa mbere rwa Yohana igice cya 3 uhereye ku murongo wa 4, umuntu wese ukora icyaha bagomye kandi cyane nibwo bugome. Bire Icyongereza yakoresha ijambo lawlessness, cyangwa se kwica amategeko cyangwa kwirengagiza amategeko. Kandi ubundi ijambo kugoma mu Kinyarwanda cy'umwimerere abakizi nta witwa ko yagomye atagomeye amategeko yashyizweho. Kugoma ni ukwiyopoza cyangwa no kurwanya amategeko yashyizweho. Niyo mpamvu uwishe amategeko y'igihugu avuga ko yagomeye ubutegetsi. Aya magambo ragaragaza neza yuko icyaha ari ukwica amategeko, kandi byanditswe biravuga ngo ukora ibyaha n'uwa Satani, bivuze ko uwica amategeko ari uwa Satani. Iki bisobanuye? Kandi mbere na mbere Satani akora ibyaha, mbere na mbere Satani yishe amategeko y'Imana kandi nubakomeje kuyica. None icyo umwana w'Imana yerekaniwe ni iki? Icyo umwana w'Imana yerekaniwe ni ukugira ngo amare imirimo ya Satani. Mu yandi magambo ni ukugira ngo amareho kwica amategeko. Icyo Kristo Yesu yerekaniwe mu isi, icyamuzanye mu isi ni ukumaraho kwica amategeko, ni ukumaraho imirimo ya Satani, kuko imirimo ya Satani ari ukwica amategeko. None niba uvuga ko wizera Yesu, niba umwana w'Imana yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani, kandi imirimo ya Satani akaba ari ukwica amategeko y'Imana, ukavuga ko umwizera kandi ukica amategeko, ndetse wigisha ko amategeko y'Imana yavuyeho, benshi banigisha ko bidashoboka rwose kuyubahiriza. Bavuga ko bidashoboka kuyumvira. Kandi umwana w'Imana yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani. None niba intego nyakuri y'icyo umwana w'Imana yerekaniye itaragezweho mu mutima wawe, ubwo urumva koko umwana w'Imana waramwakiriye? Ubwo se koko uramwizera ko yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani, kandi imirimo ya Satani akaba ari ukwica amategeko? None niba iyo mirimo ikiri muri wowe, wizera umwana w'Imana yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani, kandi imirimo ya Satani ni ukwica amategeko, ni ugukora ibyaha. Yerekaniwe kumaraho kwica amategeko mu mitima y'abantu. Ni ikintu gitangaje cyane kuvuga ko rero wizera umwana w'Imana kandi icyo yerekaniwe kitarashojwe mu bugingo bwawe, uba wibeshya cyane. Ibyiringiro byawe biri ku muyaga, ntaho bishingiye. Niyo mpamvu iyo dusomye amagambo akomeye ari mu Baroma igice cya 8 umurongo waho, reka dusome amagambo ari mu Baroma igice cya 8 umurongo waho, dusomye ku murongo waho wa 3 haranditse ngo: kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, ntabwo ari kubw'intege nke z'amategeko, ahubwo ni kubw'intege nke za kamere yacu.
ku bwa kamere yacu y'inyantege nkeya yamaze guhindurwa inyantege nke n'icyaha, intego y'amategeko ntiyagezweho, kuko amategeko y'Imana ni imico y'Imana, kandi intego y'amategeko ni uko imico y'Imana yuzurira muri twe, ariko ku bw'intege nke za kamere yacu, kuko kamere yacu yangijwe n'icyaha. Icyo amategeko agomba gukora ntiyagikoze. None umwana w'Imana yerekaniwe iki? Kuko ibyo amategeko yananiwe gukora ku bw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamere witeka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twebwe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri, ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Byumvikane rero dushingiye kuri uyu murongo, ibyanditswe byaratubwiye ko Imana yashoje intego amategeko yagombaga kugeraho mu mutima w'umunyabyaha, ibishoje kubw'igitambo cy'umwana wayo. Maze ibyanditswe byera biravuga ngo kubwo kwizera Kristo Yesu, ku murongo wa 4, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twebwe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri, ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Dushingiye kuri umurongo, Kristo Yesu yerekaniwe, igitambo cy'ibyaha cyatanzwe n'Imana, cyerekaniwe kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe. None ikibazo, gukiranuka kw'amategeko kwashohorejwe muri wowe, kari iyo ntego nyamukuru yatumye igitambo cya Kristo gitangwa ku musaraba, ni ukugira ngo kubwo kwizera icyo gitambo, intego nyamukuru y'Imana yashakaga gisorezwa muri wowe, ariko gukiranuka kw'amategeko mu yandi magambo ariyo mico y'Imana, kuko ibyanditswe byeravuga ngo Imana irakiranuka. Bityo rero kandi ibyanditswe byaratubwira mu Baroma ngo n'itegeko ryose ni iryera kandi rirakiranuka. Dushingiye kuri uwo murongo rero, igitambo cya Kristo cyatambiwe kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusorezwe muri twebwe. Nshuti muvandimwe, ndakurarikira kwizera Yesu. Arifuza ko gukiranuka kw'amategeko gusorezwa muri wowe, kandi yaravuze ngo umutwaro mbikoreza nturemereye, kuko mu Filipi yanditse ngo Imana iri batera gukunda no gukora ibyo yishimira. Yesu yiteguye kuko ubasha kumvira amategeko ye. Wikwita ku bihimbano by'abantu, aho muri iki gihe ndetse mu rwandiko rwa Fraterituti Papa agaragaza neza rwose ko amadini yose asenga ibishushanyo ari mukuri, agaragaza ko amadini yose atita ku mategeko y'Imana ari mukuru, abapfumu n'abandi bose ko bari mukuri. Ibyo byose ni ibintu amategeko y'Imana arwanya, kandi ni ikimenyetso simusiga cy'uko yanze amategeko y'Imana uhereye mu gihe cyo kuvuga k'ubupapa. Kandi twabonye ko iyi ari imico ya Satani nyirizina, ikagaragara no mu bapapa, kuko yerekera ko Satani yishe amategeko. Ntabwo rero ibyo bintu bivugwa n'umunyedini usa nk'aho akomeye ku isi bigomba kumvirwa ko bivuguruzwa n'ijambo ry'Imana. Mbese urahitamo kumva amagambo ari kuvugwa n'abanyamadini bakomeye barwanya amategeko y'Imana, cyangwa urahitamo ijambo ry'Imana rigaragaza ugushikama ndetse no guhora kwiteka kw'amategeko y'Imana, ari nacyo cyazanye igitambo cya Kristo kugira ngo aya mategeko asorezwe muri twe? Yesu yanditse amagambo akomeye cyane muri Matayo igice cyaho cya 5 umurongo wa 17, aranditse ngo ntabwo nazanywe no gukora amategeko, ahubwo naje kugira ngo nyakomeze. Ndetse no mu gice cya 16 cya Luka umurongo waho wa 17 haranditse ngo kugeza ijuru n'isi bizashirira, amategeko ntazava akanyuguti na kamwe. Reka dusome ayo magambo tuyasome. Luka igice cya 16 umurongo waho wa 17, icyoroshye nuko ijuru n'isi byashira kuruta kagace k'inyuguti imwe mu mategeko kavaho. Icyoroshye nuko ijuru n'isi byashira kuruta ko agace k'inyuguti imwe mu mategeko kavaho. Muvandimwe, byumvikane ko icyoroshye ku Mana nuko ijuru n'isi byashira, nuko isi yarimburwa ntizongere no kubaho, aho kugira ngo amategeko y'Imana ave agace inyuguti na kamwe. Niyo mpamvu abica amategeko y'Imana bazarimbuka, ariko abayumvira bazahoraho iteka ryose. Niko ibyanditswe byera bivuga. Umurongo usoza, reka ngusome mu gutegeka kwa 2, some mu gice cyaho cya 4, tegeka kwa 2 igice cyaho cya 4, handitse amagambo ahari akomeye cyane. Gutegeka kwa 2 igice cya 4 ku murongo waho, ugasoma ku murongo waho, ndasoma ku murongo waho wa 3 n'uwa 4. Amaso yanyu yiboneye ibyo Uwiteka yakoreshejwe n'ibya Bali Pewori, kuko Uwiteka Imana yanyu yarimbuye abantu bose bakurikije ibya Bali Pewori, ikabakura hagati muri mwe. Ariko mwebweho abifatanyije n'Uwiteka Imana yanyu muracyariho mwese uyu munsi.
dushingiye kuri uwo murongo, Uwiteka yarimbuye abishe amategeko ye bagasenga ibigirwamana, ariko abifatanyije n'Uwiteka ntacyo babaye. Niko kandi bizagenda, abumvira amategeko y'Imana bazabaho kandi bazabaho by'iteka ryose. Ndakurarikira kumvira amategeko y'Imana. Imana igufasha, umwuka w'Imana gukomereze mu kumvira amategeko yayo, kandi kubwo kwizera igitambo cya Kristo. Yesu yiteguye kuguha ubushobozi bwose bwo kumvira amategeko. Ibikubwira yuko udashobora kumvira amategeko ni amajwi ya Satani aguca intege. Yesu ubushobozi bwose yarabutanze, yiteguye. Biravuga ngo nshobozwa byose na Kristo imbaraga, nshobozwa byose. Kumvira amategeko y'Imana, kuzurirwamo n'imico y'Imana birashoboka binyuze mu gitambo cya Kristo. Nibyo ngusabiye, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana Data, ndagushimye cyane, ngushimiye kubw'amagambo meza utwigishije. Umwuka w'Imana dukomereze mu buntu bwawe, kandi adukomeze kutwumvisha neza ubushake bwawe. Ibitubwira ko tudashobora kumvira amategeko yawe, cyangwa ibitubwira ko amategeko y'Imana yavuyeho cyangwa ko atahozeho, ni ibinyoma bidahuje na Bibiliya. Reka buri muntu wese gusobanukirwa n'uku kuri, kandi umwuka w'Imana akumwumvishe kugera aho kumukura, mu izina rya Yesu. Amen.